Muraho neza abakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba, tubifurije kugubwa neza no kugira umwaka musha muhire wa 2025. Uyu munsi tugarutse na filime yacu Inzira y'Umusaraba, aho tugiye kugaruka kuri filime Inzira y'Umusaraba season ya 2 episode ya 34, episode ya 35 ya filime yacu Inzira y'Umusaraba. Episode ya 33 yaje kuba irangira umuntu bita Rugema bakomeje kumushiraho pressure ayishirwaho n'umukobwa we Kanyana akomeje kugenda arwanirira Iribagiza avuga ko yabaye Iribagiza ari umwana wa Rugema, ntago bakabaye bamufata kuriya, ntago Rugema yakifashe ngafungirane Iribagiza mu nzu nkaho atari kiremwa muntu. Guys, abakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba bakomeje kugenda bababazwa n'iyica rubozo umuntu bita Iribagiza ari gukorerwa. Ese guys, nimba umukunzi wa filime Inzira y'Umusaraba urabona iki atari cyo gihe kigeze ngo umuntu bita Iribagiza abe yafungurwa? Guys, angaha nk'abakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba icyo nababwira cyo nuko umuntu bita Mama Cyusa ndetse na Papa Cyusa bafashe icyemezo gikakaye cyane nyuma yo kumenya ko umuntu bita Iribagiza afungiraniye kwa Rugema. Angaha abakunzi b'iyi filime bakomeje kugenda batabariza umuntu bita Iribagiza ko bakeneye kubona umuntu bita Iribagiza yafunguwe agasohoka. Ikindi kintu gikomeje kugenda gishimisha abakunzi b'iyi filime nuko umuntu bita Isimbi ari ukomeje kugenda ahangayikisha Iribagiza gutya, ari ukomeje kugenda abi inkomoko y'ibibazo byose Iribagiza ari guhura nabyo, ndetse na Cyusa umuntu bita Isimbi yaje kuba yabura. Umuntu bita Isimbi bamubuze burundu, nta muntu n'umwuzaho Isimbi yagiye. Guys, abakunzi ba Iribagiza ndetse na Cyusa bo bakomeje kwifuza ko umuntu bita Isimbi akomeje kubura burundu, aribyo byabashimisha. Guys, abakunzi b'iyi filime Inzira y'Umusaraba bafite amatsiko menshi cyane, aho bakomeje kwibaza ku cyemezo umuntu bita Mama Cyusa na Papa Cyusa bafashe uko biraza kugenda. Bakomeje kugira amatsiko niba bibaza ko umuntu bita Mama Cyusa ndetse na Papa Cyusa baraza guhuruza polisi. Ese baraza guhuruza polisi cyangwa baraza kubireka hari ubundi buryo bari buze gukoresha? Ese Iribagiza birarangira asohotse hanyuma yemererwe gukorana ubukwe na Cyusa? Guys, aya yose ni amatsiko abakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba bafite. Ayo yose niyo matsiko tuje kuba twabamara. Abantu bose abakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba bafite amatsiko yo kumenya ahantu Isimbi yagiye. Guys, ibi byose nibyo tugiye kuba twababwira. Bafite amatsiko yo kumva Nyirantambara yamenye ko umukobwa we Isimbi yabuze, ngo bumve uburyo Nyirantambara abyitwaramo. Ibi byose dukoze iki kiganiro ngo tubamara amatsiko. Ese guys, nimba uri umukunzi wa filime Inzira y'Umusaraba byanyabyo, kubera iki utadufasha ngo dushimire Kanyana muri iyi minsi ari kugenda ashimira abakunzi ba filime, ashimisha abakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba bitewe nuko ari kugenda agaragaza ko urukundo yakundanye na Iribagiza rutari urwa pirate, ahubwo rwari urukundo rwa originali. Umuntu bita Kanyana akomeje kugenda avuganira Iribagiza ashira kuri pressure ku muntu bita Fabiola ndetse na Rugema. Ese guys, ko Rugema nyuma y'amabi yakoze na Fabiola, Rugema ari kongera kugenda agerageza kwivugishwa kuri Fabiola kugira ngo bongere bakore ibyo bakoze murabizi, hanyuma umuntu bita Fabiola ko yakaniye, murabona amaherezo haraza kuba yahe? Ese rura rugo murabona hari imbaraga bafite zo guhuriza hamwe kugira ngo babe bagera ku gitekerezo kizima? Ese guys, mwabonye uburyo Frank ari gushira pressure ku muntu bita Rugema nyuma yaho umuntu bita Emile na Kamarade baje gufata umugabo bita Frank bakamufatiraho icyuma bakavuga bati wowe tuguhaye ubutumwa, ntabwo turi bukwice, ahubwo ugende ubwire Rugema ubwire na Maurice ko ibyabo twabimenye, wowe ugende usubize Iribagiza imitungo ye. Guys, ahangaha umuntu bita Frank byamuteye ubwoba.
niho yaje guhita ajya gushaka Rugema muri episode ya 33 muri season ya 2 ya filime yacu Inzira y'umusaraba. Hanyuma abwira Rugema ko byanze bikunze bagomba kubikurikirana. Ese guys, aba bagambanyi bose bari kugenda bahiga Emile na Kamarade, murabona ubwabo bataraza kwimaranira. Umuntu bita Frank ndetse na Rugema bafashe icyemezo cyo kwica umuntu bita Maurice, bitewe nuko Maurice afite amabanga yabo menshi kandi Maurice akaba yarananiwe kwica Kamarade na Emile. Ibyo ngibyo bisa n'ibyananiye umuntu bita Maurice. Ese guys, kaba abantu bagiye kwimaranira hagati yabo uko ari batatu, wowe urabibona ute? Urabona umuntu bita Frank, Rugema ndetse na Maurice, urabona ubwabo batagiye kwirimburanira? Urabona ubwabo batagiye kwicana hagati yabo? Guys, ababona ko aba bagabo uko ari batatu, Maurice, Rugema ndetse na Frank badashobora gutsinda umuntu bita Kamarade na Emile, namwe ndashaka kubabona. Ese guys, hari abantu muri gusengera Iribagiza? Ese aya matsiko yose ajyanye n'ibi bibazo tumaze kuba twababwira, ushaka kuba wabisobanukirwa ngo ushira amatsiko umenye ikijya mbere muri filime yacu Inzira y'umusaraba, uhawe ikaze mu kiganiro Inzira y'umusaraba tuganire show, aho ko umuntu uraza gukurikira ikiganiro kugeza kirangiye araza kumenya icyemezo gikakaye, icyemezo giteye ubwoba umuntu bita Mama Cyusa ndetse na Papa Cyusa baje kuba bafata nyuma yo kumenya ko umuntu bita Iribagiza amaze igihe afungiraniye kwa Rugema, bamufungiranye mu nzu nyuma yo kumenya ko umuntu bita Iribagiza ari mu buzima bubi, ari mu buzima butamworoheye. Guys, ahangaha nk'abakunzi ba filime Inzira y'umusaraba, nk'abakunzi bari ku ruhande rwa Iribagiza, ndagira ngo mushimire umuntu bita Kanyana, mushira udutima twinshi hasi muri komenti nyuma yo kubona ibintu akomeje kugenda akora, nyuma yo kubona uburyo ari gushira pressure kuri Rugema, kuri papa we, amubwira ati ibintu muri gukorera Iribagiza bizabagaruka. Guys, nimba ushigikiye umuntu bita Kanyana muri iyi minsi, ukurikije igikorwa cy'ubutwari ari kugenda akora, shira udutima twinshi hasi muri komenti n'uturabyo, ugenda wandika uti Kanyana courage, uragenda ushiramo udutima twinshi cyane, wandika n'ijambo courage kugira ngo mukomeze kwereka Kanyana ko ibyo ari gukora mumushigikiye. Ese guys, Kanyana muramushigikiye cyangwa ntimumushyigikiye? Guys, ahangaha Kanyana nshimira abantu bakomeje kugenda babona ko Kanyana ibintu ari gukora ari ngombwa. Ese guys, mugiye kumva nk'uko Kanyana akomeje kugenda bivuga ko Iranda Isimbi atwite atari ya Cyusa, kuko bikaba impamo mukajya kubona mukabona inda Isimbi atwite basanze atari ya Cyusa. Niba waserebura bigaragaze, andika hasi muri komenti uti celebration, andika hasi muri komenti ushiramo udutima twinshi, uturabyo, kugira ngo tumenye nimba wishimye. Ese abantu bakishima baramutse bapimye umuntu bita Isimbi bagasanga inda twite ntago ari ya Cyusa, abantu bakishima mungana iki? Muri benshi muri bake? Buri wese ndashaka kubona yagize ikintu yandika hasi muri komenti, kugira ngo nimba abantu bakishimira iki gikorwa baba ari benshi cyangwa se baba ari bake. Ese guys, abantu babona ko Iribagiza yarekurwa akisanzura agahita ava kwa Rugema, hanyuma agahita ashaka ahandi hantu ajya kuba hatari kwa Rugema, mwe muri hehe? Namwe ndashaka kubona umubare w'abantu bashigikiye iki gitekerezo, ndashaka kubabona niba muri benshi cyangwa muri bake. Ese guys, abantu bari kubona ko byanze bikunze uko byagenda kose umuntu bita Kamarade na Emile bagomba gutsinda, bitewe n'uburyo bafite amakuru ahagije ku muntu bita Maurice, Rugema ndetse na Frank, murabona batagomba gutsinda bitewe n'amakuru bafite. Guys, ahangaha rero uraza kutubwira nawe uko byumva nk'umuntu ukunda filime Inzira y'umusaraba. Rero nk'umuntu tugeze ku uyu munota
tukiri kumwe, ndabizi ukunda filime Inzira y'umusaraba bya nyabyo. Rero akantu mba nkusaba ni gatoya, reba munsi y'iyi video gato urebe ko wamaze gukanda kuri buto ya subscribe. Reba munsi y'iyi video ku ruhande rw'iburyo urebe ko wamaze gukanda subscribe. Nusanga utarabikora urabona ahantu handitse subscribe mu bara ry'umukara, ukandeho hanyuma ukande kukazogera, ukande kuri all notification, kuri notification ya mbere kugira ngo ujye ubana natwe muri show za buri munsi. Ikindi kintu uraza kudusapotinga, uraza kuba wakanda like. Reba munsi y'iyi video ku ruhande rw'ibumoso uraza kubona akantu k'akaganza karebye hejuru, ukandeho rimwe urabukanze like. Ikindi kintu waza kudufasha washaringa iki kiganiro cyangwa se iyi show y'ubwenge ku bandi bantu uzi bakunda filime Inzira y'umusaraba mu magurupe ya WhatsApp atandukanye y'abakunzi ba filime Inzira y'umusaraba, ubundi tugakomeza kugenda twitwikira dusoza umwaka wa 2024 amahoro, tuwusoza neza 100%. Guys, rero nkuko nabibasezeranyije nk'abakunzi ba filime Inzira y'umusaraba, nk'abakunzi ba filime Inzira y'umusaraba, amatsiko yose bafite ndabizi ni menshi cyane. Nawe nimba ufite amatsiko uraza ko wabitubwira wasi muri comment. Ubu ngubu umuntu urakurikira ikiganiro kugeza kirangiye araza kuba amaze kumva neza icyemezo gikakaye, icyemezo giteye ubwoba umuntu bita Mama Cyusa ndetse na Papa Cyusa baje kuba bafata nyuma yo kumva ko umukazana wabo Iribagiza, nyuma yo kumva ko Iribagiza ari mu buzima bubi, icyemezo gikakaye baje kuba bafata. Ese guys, ko hari n'ikindi cyemezo bari guporopoza cyo kuba bajya kuri polisi, cyo kuba batanga ikirego kuri polisi ko hari umwana w'umukobwa uri guhohoterwa bita Iribagiza. Iki gitekerezo cyo muragishigikiye? Guys, nimba mushigikiye iki gitekerezo, namwe ndashaka ko mwandika hasi muri comment ko mudushigikiye, kugira ngo mbone comment zanyu, abantu baba badushigikiye nimba ari benshi cyane. Guys, ahangaha abantu babona ko Iribagiza akwiye kurenganurwa, abantu babona ko iki ari cyo gihe kigeze ngo umuntu bita Iribagiza ave mu gihome, abantu babona ko iki ari cyo gihe kigeze ngo umuti ugere kuri Iribagiza, mbasaba gusengera umuntu bita Iribagiza cyane. Ese guys, urabona ari iki gikwiye gukorwa nk'umukunzi wa filime Inzira y'umusaraba ngo umuti ube wagera kuri Iribagiza bitarambiranye? Ngira ngo n'iki gikorwa nk'uko guhitamo kwa Cyusa igihe byabatwaye kugira ngo mumenye uwo Cyusa yahisemo hagati ya Isimbi na Iribagiza, uburyo byabatwaye igihe kirekire ndabizi. Nahangaha iki gihe cyo kugira ngo umuti ugere kuri Iribagiza muri kubibona ko kiri kugenda kiba kirekire. Rero ndagira ngo mube mwatanga igitekerezo, niba umuti bawunyuza kuri Cyusa, ese umuntu bita Kamarade na Emile bazashake amakuru y'umuryango wa Cyusa, amakuru ya Mama Cyusa ndetse na Cyusa, baganire ku kibazo cya Iribagiza. Hanyuma abantu mwifuza ko umuntu bita Mama Cyusa yamenya neza ko Rugema atari papa wa Iribagiza, namwe ndashaka kubabona. Guys, iyi filime ni filime rurangiza ishingiye kuri kiriya gitekerezo cy'umuti wa Iribagiza. Ngira ngo amaso yose nk'abakunzi ba filime Inzira y'umusaraba niho dusigaye tuyahanze kugira ngo turebe umunsi Iribagiza haraza kuba yabonye umuti, hanyuma ibintu byose bitangiye kugenda bijya ku murongo, atangire kwibuka ahereye iruhande, atangire kwibuka ibijyanye n'imitungo ye. Ese guys, murabona Cyusa na Iribagiza bazaba bakigiye kuba muri Amerika n'imitungo yose Iribagiza afite y'ababyeyi be, umunsi azaba yabonye umuti akabyibuka, hanyuma akamaza kubohoza imitungo ye. Ese guys, n'abakunzi ba filime Inzira y'umusaraba twibazaga umuntu uzafasha Iribagiza kuburanira imitungo ye kugira ngo ayibohoze. Guys, uwo nguwo nta wundi yamaze kuboneka, Mama Cyusa ndetse na Cyusa.
ese murabona Iribagiza igihe azaba ageze muri ibi bihe yatangiye kwibuka amateka ye, ibihe bye byahise, murabona ibi ngibi atariho filime Inzira y'Umusaraba izaba itangiye gucana itara? Murabona atariho abakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba mutegereje gukura ibyishimo bya nyuma? Guys, ahangaha ndagira ngo nkubwire wowe ahantu ubona filime Inzira y'Umusaraba izagera hanyuma ugatangira kwishima cyane. Ngira ngo iki kiganiro mba ndababwiye ko ari ikiganiro tuganire show kuri filime Inzira y'Umusaraba, aho tuba twitwikira. Guys, rero ntago twaganira mwe mudasubiza, namwe gusubiza kwanyu ni ukugenda mwandika ibitekerezo byanyu aho hasi muri comments. Murabizi uwo mwanya ni uw'abafana kugira ngo bagende batangiramo ibitekerezo. Guys, nizere ko ibitekerezo byanyu ubu ngubu bimaze kugenda biba byinshi cyane. Ese guys, ubundi Isimbi abuze burundu, naho kugira ngo umuntu bita Isimbi bazamupime basange inda atwite atari ya Cyusa, hagati y'ibyo bibiri mwahitamo iki? Ko byose ari ibisubizo byo kugira ngo umuntu bita Iribagiza na Cyusa babone amahoro, ubukwe bwabo bube ku neza, ubukwe bwabo buze kuba bwaba nta pressure bariho, bitewe nuko umuntu bita Isimbi yaba yabuze burundu, cyangwa se baba bapimye Isimbi bagasanga inda atwite atari ya Cyusa. Ibyo byose ni ibisubizo bibiri byakemura ikibazo Cyusa afite bari kumushiraho pressure ngo narongore umuntu bita Isimbi. Guys, rero aho ngaho tubwire ikintu waba uhisemo mbere yuko turaza kuza tukubwira ibyemezo bikakaye mama Cyusa ndetse na papa Cyusa baje kuba bafata bakimara kubona umuntu bita Iribagiza agahinda arimo. Ese guys, ibi bintu Fabiola akomeje gukorera Iribagiza, murabona amaherezo ye bitazarangira bimugarutse? Guys, ahangaha mubone kugira ngo menye namwe nimba mukora icyo bita critical thinking, nimba mukora self analyze, mutubwire uburyo mubona iyi filime izarangira. Iyi filime uburyo izarangira uko byagenda kose, nkuko turi kugenda tubibabwira, namwe murabyibonera ko izarangira Iribagiza abonye imitungo ye, bizarangira Iribagiza nawe yuriye indege akaba yajya muri Amerika. Ese guys, munsi Iribagiza yuriye indege nawe akajya kuba muri Amerika, iki gikorwa Isimbi kari wo wari waragiharaniye, Isimbi kari wo wari warakani uko byangenda kose ari ugomba kujya muri Amerika, ari ugomba kuhatsindira. Murabona Iribagiza nubwo ari kunyura mu bigeragezo bimukomereye, nubwo ari kunyura mu bigeragezo bitamworoheye, murabona ubundi umuntu bita Iribagiza atari uzahatsindira. Guys, ahangaha ndagira ngo utubwire uko byumva, nimba mubona hari ubundi buryo Isimbi yakoreshamo akaba yatsindira Cyusa. Ese ubundi murabona Cyusa hari umunsi n'umwe ateze kuziyumvamo umuntu bita Isimbi? Ese Isimbi mukomeje kwibaza ngo ubundi ko yabuze katari kugaragara muri filime Inzira y'Umusaraba, ko papa we Rugema atazi aho yagiye, ko Yvette bahora bari kumwe bari kugambana atazi ahari, na Nyirantambara akaba atazi ahari, na Fabiola, amaherezo murakeka Isimbi yagiye he? Ese Isimbi yaba yagiye kwiyahura bitewe nuko umuntu bita Cyusa yamwanze? Ese Isimbi yaba yagiye he? Guys, nk'umufana wa filime Inzira y'Umusaraba, iki ngiki cyo kubera ko muraza kukibona muri episode iraza gusohoka mu kanya ya filime Inzira y'Umusaraba, cyo ntago nirirwa nkibabwira kubera ko muraza kukibona mu kanya gato. Ahubwo nk'umufana wa filime Inzira y'Umusaraba ugenda utekereza kure, tubwire ahantu utekereza ko Isimbi yaba yagiye. Guys, ese umunsi polisi irabigeze kwa Rugema koko igasanga
umuntu bita Rugema afungiranye umukobwa yita Karuwe Iribagiza. Murabona Rugema araza gusigara, murabona iki cyaha Rugema ataraza kugifungirwa. Iyo polisi murabizi ko twari twiteze ko ari Cyusa uzayizana, ko ari Cyusa uzahuruza polisi, ariko Cyusa nawe yaje kugira ubwoba cyane. Cyusa yaje gutekereza mu mutwe we ko ahuruje polisi, hanyuma uriya muryango wa Rugema ukabimenya ko ari Cyusa wahuruje polisi, baza guhita bica Iribagiza. Cyusa ibyo ni mu bitekerezo bye, ni gutyo yatekereje. Hanyuma Cyusa aza kwigira inama yo kuba yareka guhuruza polisi, ahubwo Cyusa hari uburyo yaganiye n'ababyeyi be. Ababyeyi be babyumvishe batangira kwita Cyusa injiji kuba yaramenye amakuru nk'ayo ngayo, ntabe yarabamenyesheje ngo bakore igihiye, hanyuma Iribagiza abone uburenganzira bwe. Ese guys, urabona ari ryari Iribagiza azagira amahoro akiri kwa Rugema? Urabona igisubizo gikwiye atari uko umuntu bita Iribagiza yava kuri uriya muryango ya Rugema, yava muri rwa rugo rwa Rugema, hanyuma kugira n'igihe umuti uzamugereho awunywa nta pressure, awunywa nta muntu uri kwicara amugenzura. Guys, abantu babona ko igisubizo gikwiye ari uko umunsi Iribagiza wamusohoye, umuntu bita Cyusa yazaba arebye ahantu aba mutwaye, namwe ndashaka kubabona. So guys, nk'abakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba, nk'umuntu twabanye kugera kuri uyu munota, ndagira ngo mwifurize umwaka musha muhire wa 2025, uzamubere amata n'ubuki, akomeze kugenda agira ibihe byiza, agubwe neza. Ndagira ngo mwifurize Imana izamurinde, izamuha amahirwe mu byo akora byose. Nk'umukunzi wakoze subscribe ahangaha kuri Big Bless TV, Imana ijye ikomeza imuha amafaranga, imufashe mu byo akeneye byose. Guys, rero nk'abakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba, abantu mugenda mukurikira ikiganiro kugeza kirangiye, ndabashimira cyane. Mbashimiye uruhare n'urukundo mukomeje kugenda mutwereka. Murabizi YouTube channel yanyu y'ubwenge yitwa Big Bless TV, nta munsi n'umwe izigeza ibateza irungu. Igihe cyose hano hazaba haba after party.